Urakaza neza ikuzimu, Papa Cyangwe, Papa Drip. Ko nakohereje ku isi ngo ujye kugumura urubyiruko, witware neza, unzanire abakobwa, abagabo, abagore n'abakecuru, bakaba barambwiye, abantu nizeye, ko wagiye ku isi ukajya gutera inda no kwirirwa ushwana n'abantu. So rero ubwo uwo muntu afite ikibazo, ahubwo ari kwiterera mu byo atazi, agatwiko katinjiza. Kandi wa mwana, uri umunyamabara. Ndebera ukuntu wagiye gutera inda abakobwa, ukagenda ukajya gushwana n'abantu. Urabona ntagiye kugushyira muri uwo muriro uri inyuma yawe? Ubundi ayo mabara uzayareka ryari? Amabara yanjye ntabwo azahagarara nkihumeka. Ceceka hose nyine, wa kibiriti we. Hanyuma se umaze igihe kingana iki upanga kuza hano kwitaba ngo wumve urubanza rwawe? Navuga ko wenda nari mfite icyo gitekerezo, nari nyimaranye igihe cyo kuba naza hano. Kugira ngo ugumure urubyiruko, abasore, inkumi n'abakecuru ndetse n'abana, ubundi ukora iki? Ukoresha iki? Ubigenza gute? Binyuze muri kwa gutwika kwa Papa Cyangwe. Abaraperi bose nohereje ku isi, harimo ba Jay-Z, ba Riderman, ba Bulldog, ba B-Threy, ba Bushido, kuki wumva ko ari wowe muntu utwika kurusha abandi? Aho ubona undi muraperi usuramiza. Nyuma y'uko nkukoreye ibitangaza, nkagushakira umumanager ukumanaginga witwa Rocky, nkaba naragufashije ukagera muri mize, niki kintu kindi wumva cyakorwa kugira ngo urusheho kubona abayoboke benshi unzanira? Ubu ngubu muri Guinness de Record bakaba bari kubyandika, bavuga ati: "Mu mateka y'u Rwanda, umuraperi wa mbere wasuye mize yitwa Papa Cyangwe." Uburyo ubivugamo rwose, watese, wasetse, washinyitse, wagira ngo ni itegeko. Niba batabyandika se uzabatwara iki? Nibatanabyandika n'iryaje nyori nyine se hari ahantu ribura? Hanyuma ibintu waranyandikiye kuri WhatsApp nimugoroba, umbwira ngo washaka kujya muri concert, izo concert ni iza hehe? Habaye iki? Wese bari kugira Independence Day, cyagiye Abongereza bari babakolonije bakabigobotora. Ngaho mbwira, ndakwemerera uzajya muri Amerika, ujye muri iyo concert. Nizere ko uzankurirayo abantu benshi cyane, benshi cyane, benshi cyane, benshi cyane ku rwego mpuzamahanga. Urishimye? Niba wishimye, gira ikintu ubwira bagenzi bawe batari gukora nk'ibyo nabatumye. Noneho tuzaba tureba sha, mutazanagira ngo. Mu bantu banjye nohereje ku isi harimo abanyerondo, harimo abapolisi, harimo abadaso, harimo abantu batandukanye, abahanzi. Ni abahe bantu wumva wishimiye cyane mwazajya mukorana? Ubundi se urabakunda? So ndabakunda cyane abasirikare. Niba ubakunda, wakoze iki? Kuki wabaye umuhanzi? Sinaba umusirikare. We mayoneze, bivuze ngo uri umunebwe, nta mbaraga ugira. Niki kintu ushingiraho uvuga ko utaba umusirikare, niba wemera ko ndi rusofero umuyobozi wawe kandi nta kintu na kimwe ntashobora, eh? Imbaraga mfite n'iki, mba mbona ntashobora ririya funze. None se sha Papa Drip, Papa Cyangwe, icyo uzi ni ukuririmba, nabwo nabi? Nta kindi gikorwa kizima ufite wakora? Ibikorwa ndakora, none se ntabwo ujya wumva za kunsutsu n'iki? Kunsutsu kandi ubwo wabona uyishobora? Kunsutsu urayishobora, Papa Cyangwe? Ari kunsutsu harashya. Ni iyihe mpamvu se ituma kunsutsu uyishobora n'ukuntu isaba imbaraga nyinshi cyane, ukaba wumva ko kujya mu gisirikare ngo urwanire igihugu nagushyizemo byakunanira? Ririya funzo rintera ubwoba, no kuri mic mba meze nk'inka yicana, ariko kuki n'iki ku ifunzo byo ewana asalute. Icya mbere cyo, bari abasore bararenze. Icya kabiri, nutajyayo nzatwarayo sikayito. Urabyemera ko ntazabura uwo ntwarayo? Abahungu baba barenze, ariko ntabwo ari buri umwe wese waba umusirikare. Marayika wanjye w'ikuzimu hano nohereje ku isi ngo aze agufashe kwandika iriya ndirimbo wasohoye ejo bundi, akigera ku isi wamwakiriye ute? Gira ikintu umubwira. Ikintu cya mbere ni ukumushimira, ni intwari. Iyo ntuza yawe wirirwa ubunza ku isi mu bantu banjye nagutumye ngo ujye kugumura b'abakobwa, ifite ikihe kibazo? Navuga ko iriko irasara mugabo. Kugira ngo uhitemo umukobwa ugiye kugumura, cyangwa umukobwa ugiye gushukisha ibintu mba naguhaye, cyangwa uwo ugiye gushukisha hit mba naguhaye, ugendera kuki? Ushingira kuki? Iyo umaze kumugumura bigenda bite? Nsobanurira mu munota umwe cyangwa mu masegonda 30, kandi nta na hamwe umbeshye, udategwa. Urumva aba ari umukobwa wanyipfushijeho, yayagaye wenda bitewe n'uburyo aba mbona, azi ngo njye mfite igikwe, avuga ati byibuze yashaka kuba anafite igikwe, avuga ati yanafite dinero, bitewe n'uburyo wenda avuga ngo yambaye igice cya miliyoni n'ibiki. Very good. Hanyuma se iyo umaze kumugumura, yamaze kwemera kungarukira, kujya mu nzira zanjye nagutoje z'uburaya, ubujura, ubusambo n'ubugegera, icyo gihe wowe ukora iki kugira ngo umuve imbere ugende amahoro? Nkambwira ni njyewe wanyipfushijeho, wanyibeshyeho. Ariko Papa Cyangwe, ubanza nakwibeshyeho atari wowe natumye ku isi, ko mbona wananutse. Niba wanyibeshyeho rero kakubayeho. Niba koko ari we Papa Cyangwe, Papa Drip, wageze ku isi ukiyita papa w'abana, ukanagira Mama Cyangwe. Mbwira, iyo ugiye mu ntara ugenda n'indege, ugenda n'agatwikiriye cyangwa ugenda n'amaguru? Njyewe ndi kebosi vero, njye ngenda na kebosi, ngenda n'ubumuri. Ndakubabariye, genda usubire ku isi ugumura abasore, urubyiruko, inkumi, abakecuru, abasaza, abana, ntugire n'umwe usiga. Ibyo bintu ugenda ubinkoreye nk'uko mbikubwiye. Ngaho usubira ku isi nonaha, ndakubabariye. I appreciate, big brother.